Shalom, shalom abera, ndabashimiye cyane ko mwemeye kubana natwe uyu munsi. Njyewe ndi Norbert, welcome to Reliable to You Ministries. Uyu munsi rero ijambo nashatse ko tuganira cyangwa se Imana yashyize ku mutima ni ijambo rivuga amaraso ya Yesu Kristo. Ndashaka ngo tuganire turebe amaraso ya Yesu Kristo ese n'iki Bibiliya tubwiraho, amaze iki mu buzima bw'umukristo, ese umubano wacu n'Imana uhurira he n'aya maraso Kristo yamennye. Ndashaka kubibutsa ko twebwe abizera Kristo Yesu, itorero twizerera mu ncungu cyangwa se dufite umukiza. Abakristo niryo dini ku isi navuga ko ryizerera mu mukiza. Dufite umukiza ari we Kristo Yesu. So ndashaka kugira ngo tuganire rero muri bimwe mu mahame amwe ya gikristo arimo amaraso ya Yesu Kristo. Muzajya mwumva abantu basenga bavuga ngo Mana uturindisha amaraso ya Yesu Kristo, Mana uyu muntu umukirisha amaraso yawe. Ese ibi bintu nibyo? Amaraso ya Yesu Kristo abereyeho kuturinda? Abereyeho iki? Yamenewe iki? Ese hari ahantu quelque part ari uyu munsi, cyangwa se yamenwe rimwe gusa kugira ngo akore icyo Imana yari yagambiriye ko akora? Ese ni iki? So nibyo nshaka ko tuganira. Mwakoze cyane rero kubana nanjye, stay tuned. Mbere yuko mbabwira ku maraso, ndashaka kugira ngo mbacire muri Bibiliya rusange, mbabwire ko Bibiliya ari igitabo, ari inkuru imwe y'umugabo witwa Kristo Yesu. Bibiliya yose, ijambo ry'Imana tuvuga ko Bibiliya cyangwa se ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kutwigisha no kuduhugura kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse afite ibyo akeneye byose, sibyo? So iyi Bibiliya rero ni inkuru y'umugabo witwa Kristo Yesu. So iyo nsomye Bibiliya kuva mu itangiriro kugera mu byahishuriwe Yohana, ndi gusoma inkuru imwe y'umugabo witwa Kristo. Iyi Bibiliya rero iyo tuyisomye, ijambo ry'Imana ritubwira ko ibyanditswe kera cyangwa se ibyeretswe abahanuzi no mu mategeko ya Mose byose byari igicucu cy'ibyiza byajyaga kuzaza, ariko umubiri wabyo ufitwe na Kristo. So nuvuga ngo mu isezerano rya kera turi gusoma ubwiru, donc ni mystery, turi gusoma mystery. Ariko noneho tugera mu isezerano rishya turasoma noneho ubwiru bwahishuwe mu isezerano rishya. Ariko nimvuga isezerano rya kera n'irishya, isezerano rishya ntabwo ritangira muri Matayo, sibyo? Isezerano rishya ahubwo ritangira Kristo apfa igorogota akazuka, nibwo isezerano rishya ritangira. Isezerano rishya ritangira, donc rikomezwa n'amaraso yandi tugiye kuvuga. So hatarabaho kumeneka kw'amaraso ya Kristo, ntabwo isezerano rishya rirabaho. So mu isezerano rishya rero niho tubona ubwiru bw'ubumana cyangwa se ubwiru bw'ibyahishwe mu isezerano rya kera buhishurwa. Donc isezerano rya kera ryose ryavugaga kuri Kristo, ariko mu buryo bw'ubwiru cyangwa se mu buryo buri hidden, bwari shadow, yari igicucu cy'ibyiza byajyaga kuzaza. Ariko no mu isezerano rishya tubona Imana ihishura ubwiru bwayo, ikabuhishurira mwene muntu. For example, Pawulo yandikira Abefeso mu gice cya 1:5 akababwira ko Imana yari yaragambiriye ko duhinduka abana bayo mbere isi itararemwa. Imana yari yaragambiriye ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu. So no mu isezerano rya kera ibyo dusoma byose, ibyo tubona byose bidusunika bitwerekeza ku isezerano rishya, aho noneho tuzahindukira abana b'Imana muri Kristo Yesu. So impamvu mbabwiye ibi ni iki? Nuko tuvuga ku maraso tugiye gusoma mu isezerano rya kera turebe uburyo Imana yaberekaga icyo amaraso akora. Haleluya. Abisirayeli bari muri Egiputa, ubwo Mose yatumwaga kuri Farawo, Imana yamubwiye iti mbonye numvi donc gutaka kw'abana ba Isirayeli kwangezeho, nibuka isezerano nagiranye na sekuruza Aburahamu, none manukiye kugira ute kubatabara. Isezerano Imana yari yagiranye na Aburahamu niryo ryatumye Imana yumva gutaka kw'Abayisirayeli. So iyi Imana yacu ntigihinduka, ikorera mu masezerano. So Imana ntihinduka, ariko isezerano rirahinduka. So isezerano Imana yari yagiranye na Aburahamu ry'ubuntu niryo ryatumye imanuka iza gutabara Abisirayeli bakora mu bucakara, ibambutsa inyanja itukura,
itabikoreshejwe n'uko ari abantu beza, itabikoreshejwe n'uko batunganye, itabikoreshejwe n'uko ari abakiranutsi, ahubwo ibikoreshejwe n'uko hari isezerano yagiranye na Abraham, isezerano ry'ubuntu, isezerano ritasabaga Abraham ngo kora iki nanjye nkora iki. Imana yumva gutaka kwabo, yibuke iryo sezerano, iragendera bazana. Mwibuke ko yari yarabihishuriye Abraham, arabwira ati urubyaro rwawe bazaba bacakara mu gihugu batazi, ariko nzabakuzayo ukuboko gukomeye. So Imana ibakurayo, ibambutsa inyanja itukura, bakwitotomba ikabaha icyo basaba. Ariko noneho bageze ku musozi Sinayi, habaho guhinduka kw'isezerano, binjira muri indi sezerano. Mwibuke Mose ajya kuzamuka umusozi, Abisirayeli baramubwiye bati ibyo Imana ivuga byose tuzabikora, we will do, tuzabikora ibyo Imana ishaka byose, ibyo itegeka byose tuzabikora. Mose arazamuka abahereza, abamanurira amategeko, cyangwa se ku musozi Sinayi binjira muri indi sezerano ritandukanye cyane, mu byumve ritandukanye n'iry'Imana yaragiranye na Abraham. Bibiliya mu gitabo cy'Abagalatiya iduhishurira ko amategeko yaje imyaka 430 nyuma y'uko isezerano ry'Abraham ribaho. So noneho binjiye muri indi sezerano, cyangwa se working relationship itandukanye n'irya Abraham. Iri sezerano rero binjiyemo ribahereza details, cyangwa se ribahishurira n'ubundi nanone risezerano amategeko n'ibyahanuwe byose byavuga Kristo. So mu isezerano rya kera mu mategeko naho rero Kristo arimo, sibyo? Ariko biriya byose byari igicucu. Mwibuke Mose agiye kubaka, umwanditsi w'Abaheburayo bitubwiraho, Mose ajya kubaka ihema y'ibonaniro. Imana yamubwiye ngo make sure uryubake nk'igishushanyo wabonye uri ku musozi, rise n'igishushanyo wabonye uri ku musozi. Kugira igishushanyo Mose yakurikizaga akubaka ihema risa nayo, cya gishushanyo cyari cyo mu ijuru. It's a picture of Christ, Kristo uzaza aturutse mu ijuru akaza ku isi, sibyo? Noneho rero ntaratandukira subire ku maraso. Amaraso nayo tuyabona mu isezerano rya kera. Mbere yuko Abisirayeli bava muri Egiputa, ku munsi icyago cya nyuma cyagwiriye abanyegiputa, nuko abana babo b'imfura, urubyaro rw'imfura rwarapfuye, sibyo? Marayika murimbuzi yaraje yica abana b'imfura b'abanyegiputa. Ariko ku Bisirayeli ho ntabwo yigeze yica, kuko Imana Mose yarababwiye ati uyu munsi bagombaga kwica umwana w'intama, amaraso bakayasiga ku nkingi z'imiryango. Marayika murimbuzi iyo yabonaga amaraso ku nkingi y'umuryango, yamenyaga yuko aba bantu atari abo kurimbuka, agasimbuka akajya ku bandi. Haleluya! Kiriya cyari ikimenyetso, cyari shadow, cyari igicucu cy'ibyajyaga kuzaba igihe Kristo azaza. Amaraso ye akazakiza njyewe nawe. Abafite ikimenyetso, abogeje ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama, tubabona mu byahishuwe, aribo baragwa ijuru, sibyo? So nukuvuga ngo njyewe nawe nta kindi kidukiza umurimbuzi, nta kindi kidukiza kurimbuka keretse amaraso ya Yesu Kristo. So biriya byabereyeho nk'igishusho kitwereka wa Kristo uzaza akamena amaraso ye kugira ngo atubere incungu idukuraho ibyaha, idukiza kurimbuka. Kuko kurimbuka ubundi kurimbuka kuzanwa n'iki? N'icyaha. Ariko noneho amaraso ya Kristo, abameshe ibishura byabo mu maraso ya Kristo, nta rubanza rw'icyaha rubariho. Haleluya! So anyway, ubwo Abisirayeli n'umunyegiputa wari kumenya iryo banga agasiga amaraso, ayo maraso ku nkingi y'umuryango we, ntacyo marayika murimbuzi yari kumutwara.
noneho rero mu mategeko Imana yahishuye akamaro k'amaraso. Reka mbibereke mu Balewi igice cya 17. Tujye mu Balewi 17 muri Bibiliya zacu, mbereke ukuntu Imana yavuze akamaro k'amaraso. Abalewi 17, akamaro k'amaraso. Turasanga amaraso ya Kristo atabereyeho kuturinda. Amaraso ya Kristo ntabwo abereyeho kudukiza indwara, ahubwo turaza kubona icyo amaraso ya Kristo abereyeho. Abalewi 17 dore ku murongo wa 8 haravuga ngo amategeko y'uko bagenza amaraso yose. Abalewi 17 umurongo wa 8 ngo kandi ubabwire uti, umuntu wese wo mu nzu ya Isirayeli cyangwa mu banyamahanga babasuhukiyemo utamba igitambo cyo koswa cyangwa igitambo kindi, ntakijyane ku muryango w'ihema ry'ibonaniro ngo agitambire Uwiteka, uwo muntu azakurwe mu bwoko bwe. Ngo kandi umuntu wese wo mu nzu ya Isirayeli cyangwa wo mu banyamahanga babasuhukiyemo urya amaraso y'uburyo bwose, nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muntu uriya amaraso, mukure mu bwoko bwe. Donc Imana iri kubereka the significance cyangwa se agaciro amaraso afite. Umva ku murongo wa 11 ngo kuko ubugingo bw'inyama buba mu maraso, nanjye nyabahereye gusuka ku gicaniro ngabe impongano y'ubugingo bwanyu, kuko amaraso ariyo mpongano ayihindurwa n'ubugingo buyarimo. Nicyo cyatumye mbwira Abisirayeli nti, ntihakagire umuntu muri mwe urya amaraso, kandi ntakagire umunyamahanga ubasuhukiyemo uyarya. Uva ku murongo wa 10 twongere tusubiremo ngo kandi umuntu wese wo mu nzu ya Isirayeli cyangwa wo mu banyamahanga babasuhukiyemo urya amaraso y'uburyo bwose, nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muntu uriya amaraso, mukure mu bwoko bwe. 11 niho nshaka ko twibanda ngo kuko ubugingo bw'inyama buba mu maraso, nanjye nyabahereye gusuka ku gicaniro ngo abe impongano y'ubugingo bwanyu, kuko amaraso ariyo mpongano ayihindurwa n'ubugingo buyarimo. You see, so amaraso niyo mpongano y'ibyaha. So donc Imana yasobanura ngo ubugingo bw'inyama buba mu maraso, nanjye nyabahaye nk'impongano y'ibyaha byanyu. So impamvu Abisirayeli batambaga ibitambo byo kwezwa, bagatanga ibitambo by'umwana w'intama cyangwa inka, uburiza bw'inka, ibintu nk'ibyo, nuko mu maraso ari amaraso yamenwaga. Imana yari yabahaye cyangwa se yari yarabahishuriye mu mategeko ko iyo habayeho kumeneka kw'amaraso habaho kubabarirwa ibyaha. Donc hatavuye amaraso, hatabaye impongano y'amaraso, nta kubabarirwa ibyaha kwabaho. Reka mbanyarukirize mu isezerano rishya mu Baheburayo. Umwanditsi w'Abaheburayo abitubwiraho, Hebrews chapter 9. Abaheburayo igice cya 9, mwumva ukuntu umwanditsi waho abitubwira. Iyi ni topic nini cyane, ntabwo ndi buyivuge ngo nigeze kure, ariko reka mbasomere Abaheburayo igice cya 9. Katubanze dusoma umurongo wa 22 ariko turasubira inyuma aho gato tuza kugisoma cyose. Aravuga ngo duhere ku murongo wa 21 ngo nuko ihema n'ibintu byose babikoreshagamo nabyo abiminjiraho amaraso. Umva ku murongo wa 22 ngo kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha. You see, ngo kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha. Nuvuga ngo Imana yahishuye mu mategeko ko amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha. So akamaro k'amaraso ni iki? Ni ukuba impongano y'ibyaha. Donc niki Imana yari yaragishyize yari yarasinye cyangwa se yahishuye mu mategeko. Aravuga iti mbahaye amaraso y'izi nyamaswa kugira ngo ababere impongano y'ibyaha, kuko hatavuye amaraso ntihabaho kubabarirwa ibyaha. None reka nze mbabwire rero, bya bindi tugenda tukirwa dupfukanye mu byumba tuba Mana mbabarire ibi n'ibi, mbabarire kwiba, mbabarire kugira ute, none ukumva ko amagambo watuye ari guhesha kubabarirwa ibyaha. Bibiliya iduhishuriye ko ibyo ngibyo atari byo bibabarira ibyaha, ahubwo
hatabayeho kuva kw'amaraso ntihabaho kubabarirwa ibyaha. Ndashaka kubereka uburyo amaraso ya Kristo ari kiriya gitambo cyatambwe rimwe gusa, turaza kubisoma, aricyo gikuraho ibyaha. Amaraso ya Kristo yamenwe rimwe gusa. Ni nayo mpamvu njye nawe turagitamba ibitambo uyu munsi, sibyo? Ntabwo kugenda tugapfukama tukifungirana tukiriza iminsi 10 tukavuga Mana mbabarire kwiba, Mana mbabarire kugira ute, ntabwo ibyo bidukiza ibyaha. Kuko ahubwo nakugira inama yo kuzajya uvuga Mana mbabarire ibi, ugenda ushake n'igitambo utambe umena amaraso, kuko hatabayeho kumena amaraso ntihabaho kubabarirwa ibyaha. Ariko noneho niba uri umukristo, menya ibi: kwizera kwawe reka kuvuga ushingiye ku byanditswe byera byahumetswe n'Imana, kuko nibyo byaduhawe kugira ngo tubyizereremo. Ibyanditswe byera bitubwiye ko mu isezerano rya kera, Abalewi 17 ku murongo wa 11, Imana iduhishuriye ko yatanze amaraso kutubera impongano y'ibyaha. Abisirayeli babikoraga mu bitambo. Noneho mu isezerano rishya, ijambo ry'Imana riraza kuduhishurira ko ibyo bitambo batambaga buri mwaka, by the way, babitambaga uko umwaka utashye. Umutambyi mukuru yagomba gutambira Abisirayeli ibitambo by'ibyaha kugira ngo abezeho ibyaha bakoze nkana, ibyaha batakoze nkana, bakoze batabizi, nawe ubwe akitambira ibitambo. You see? Ijambo ry'Imana tubwira ko ibyo byose ibitambo by'amahene n'amariza n'inuma z'intungu n'ibiki byose data atabishimye, ngo ahubwo yateguriye umubiri Kristo. Uyu mubiri wa Kristo wateguriwe yabaye igitambo rimwe, amaraso ye yamennye rimwe, kugira ngo icyo gitambo kibe gihagije by'iteka. Reka dusome igice cy'Abalewi, Abaheburayo igice cya 9. Mwumve, ibitambo byo mu isezerano rya mbere ntibyari bihagije. Icyo ni igitabo cy'Abaheburayo igice cya 9 tugiye guhera ku murongo wa 1. Ngo isezerano rya mbere naryo ryari rifite imihango y'ubutambyi, rifite n'ahera h'iyi si, kuko hariho ihema ribanzirizwamo, ryarimo igitereko cy'amatabaza n'ameza n'imitsima iyateretseho imbere y'Imana, rikitwa hera. Ari gusobanura ihema ry'ibonaniro ukuntu ryari rimeze. Ngo kandi hirya y'inyegamo y'umwenda wa kabiri ukinze hariho ihema hitwa ahera cyane. Aho harimo icyotero cyacuzwe mu zahabu n'isanduku y'isezerano yayagirijweho izahabu impande zose, iri mu rwabya rw'izahabu rurimo manu, irimo na ya nkoni ya Aroni yapfunditse uburabyo, na bya bisate by'amabuye byanditsweho isezerano. Iri sezerano batubwira riri ku bisate by'amabuye ni isezerano ry'amategeko. Donc ari kudusobanurira ibyo mu isezerano ry'amategeko. Ngo hejuru ku murongo wa 5, ngo hejuru yayo hariho abakerubi b'icyubahiro bateye igicucu intebe y'imbabazi, ariko ibyo twakwirirwa tubirondora nonaha. Urumva umwanditsi w'Abaheburayo ntabwo hashatse kubijyamo deep. Ku murongo wa 6, ngo icyakora ibyo bimaze kwitegurwa bityo abatambyi binjiraga iminsi yose mu ihema ribanzirizwamo kugira ngo basohoze imirimo yabo. Ngo ariko mu rya kabiri ryo hakinjiramo umutambyi mukuru wenyine rimwe gusa uko umwaka utashye, ariko ntiyinjiragamo atazanye amaraso yo kwiturira no guturira ibyaha by'abantu batakoze nkana. You see? Aho ngaho ahera cyane, umutambyi mukuru ngo yagombaga kuyinjiramo rimwe mu mwaka, ngo kandi ntiyashobora kuyinjiramo atazanye amaraso yo kwitambirira ubwe no gutambirira abandi bantu. Kugeza aha turabona ko amaraso atari ayo kurinda abantu, ahubwo ari ayo guhongerera ibyaha bakoze. You see? Ngo nuko rero icyo umwuka wera atumenyesha nuko inzira ijya ahera cyane yari itarerekanwa ihema rya mbere rikiriho, ari ryo ryashushanyaga iby'iki gihe cya none. Haleluya! Iryo hema rya cyagiye ngo niryo ryashushanyaga iby'iki gihe cya none, ubwo abakurikiza amategeko yaryo batura amaturo bagatamba ibitambo bitakibasha gutunganya rwose umutima w'ubitura. So ahangaho umwanditsi ari kutwereka ko biriya bitambo byo mu isezerano rya kera ntabwo bibasha rwose gutunganya umutima w'ubitura. Ngo kuko ku murongo wa 10, ngo kuko ibyo hamwe n'ibibwiriza iby'ibyo kurya no kunywa no kwiyibiza no kujarika by'uburyo bwinshi ari amategeko yo mu buryo bw'abantu gusa yategetswe kugeza mu gihe cyo gutunganywa.
ari amategeko ya Mose ngo ni amategeko yo mu buryo bw'abantu. Hari abantu bajya bavuga ngo ni amategeko y'Imana. Ni amategeko ya Mose yo mu buryo bw'abantu ngo yategetswe kugeza ku gihe cyo gutungana. Hey, you see, ni amategeko yo mu buryo bw'abantu, niko biri bivuze ngo kuko ibyo, umurongo wa 10, Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 10, kuko ibyo kunywa no kwiyibiza no kujarika by'uburyo bwinshi ari amategeko yo mu buryo bw'abantu gusa, yategetswe kugeza ku gihe cyo gutungana. You see, umva no ku murongo wa 11, ngo ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi mukuru w'ibyiza bizaza. Haleluya. Na tugeze mu isezerano rishya. Bene data reka nze mbabwire, ababwiriza benshi ntabwo bazi gutandukanya, ntabwo Kristo yageze kubwira abantu agira ati ariko ngo kigicu gikubye gikuturutse aha mumenya nk'imvura igiye kugwa ibiki, ati ariko ntimuzi kumenya iby'iki gihe, ntabwo muzi kumenya iby'igihe murimo. Ni ukuvuga ngo iki gihe turimo hari ababwiriza benshi, ababwiriza butumwa benshi baboshye imitima y'abantu, bayiboheye mu isezerano rya kera. Barashaka ko muboherwa mu mategeko, kandi ari amategeko vraiment ntabwo ari ryo sezerano turimo. Isezerano turimo ni isezerano rishya ryakomejwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Aya maraso ya Yesu Kristo niyo yaduhongereye. Haleluya. Aya maraso ya isezerano turimo bene data, nta kindi. Hari indirimbo nkunda yo mu gitabo ngo nta kindi gihesha gukiranuka mu bisi no mu bo mu ijuru ngo keretse kwizera ko wogejwe de n'amaraso ya Yesu Kristo masa. Ayo maraso yamenwe rimwe gusa kugira ngo tubone gucungurwa by'iteka. Nta kindi kiduhesha gukiranuka. Abo mu isezerano rya kera batangaga ibitambo, ariko igice turi gushoma kirangije kutwereka neza ko ibyo bitambo bitakibasha rwose gutunganya umutima w'ubitamba. So where is our hope? Ibyiringiro byacu birihe? Hari umugabo umwe witwa Kristo Yesu. Uwo mugabo yari Imana. Reka mbivuge mbishimangire, naza kubahereza amaverse menshi cyane abereka ko Kristo ari we Mana yacu. Haleluya. Yaritanze, amena amaraso kugira ngo njyewe nawe tubabarirwe ibyaha by'iteka. By the way, igihe yamenaga njye nawe ntabwo twari turiho, ariko yitangiye ibyaha byacu. Mpita nsubiza abantu bavuga ngo none se yitangiye ibyo twakoze n'ibyo tuzakora? Yes, kuko amena ayo maraso yitangira ibyaha byawe, ntabwo wari uriho. Haleluya. So aya maraso ya Yesu Kristo ni impongano y'ibyaha byacu. Pawulo yandikiye Timoteyo akamubwira ngo iri jambo ni ry'ukuri kandi ni ryo kwizerwa, ko Kristo Yesu yitangiye abanyabyaha ngo kandi muri bo ni njyewe imbere. Haleluya. Uyu Kristo Yesu rero yitangiye abanyabyaha kandi muri bo ni njyewe imbere. Amaraso ye niyo atumaraho gukiranirwa kose, tugahinduka abana b'Imana. Reka dukomeze dusome ku murongo wa 11, Abaheburayo igice cya 9. Ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi mukuru w'ibyiza bizaza, anyura mu ihema rirusha rya rindi gukomera no gutungana rwose, ritaremwe n'intoki. Ibyo ni ukuvuga ngo ritari iryo mu byaremwe ibi. Mwibuke rya Mose ryari iryo mu byaremwe ibi, ryari ishusho, ariko iryo Kristo yaciyemo ryo ntabwo ryari ishusho, ahubwo ryari ihema nyakuri. Ku murongo wa 12, ngo kandi ntiyinjizwa hera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa n'ay'ibimasa, ahubwo yahinjijwe rimwe n'amaraso ye, amaze kutubonera gucungurwa kw'iteka. Haleluya. Kristo yatuboneye gucungurwa kw'iteka. Abigenjeje ate? Aciye ahera atahacishijwe n'amaraso y'ihene, ahubwo ahacishijwe n'iki? N'amaraso ye. Haleluya. Bene data nze mbabwire, cyane cyane ababwiriza butumwa, reka tureke gukerensa aya maraso y'isezerano ya Yesu Kristo, ngo tubwire abantu ko kubarirwa ibyaha byabo, kwemerwa kwabo biva nuko bitwaye cyangwa nuko basabye imbabazi cyane. Oya, nta kindi kintu gishobora gutuma umunyabyaha babarirwa keretse kwizera aya maraso Kristo. Impamvu Kristo yaciye ahera cyane, ndaza kubereka ko ntabwo yigeze yitambira igitambo cye. Oya, ahubwo yatambye igitambo cyacu. Ni twebwe yabikoreye. Ari amaraso nta wundi yayameneye, nitwe. Ari amaraso nta kiriya gitambo Bibiliya iri kutubwira nta wundi cyatambiwe uretse njye. Bene data, iyo yaba imirimo myiza yacu ibasha kudukiza, iyo yaba kwirirwa dusaba imbabazi kwacu kubasha kudukiza, ntabwo Kristo yari kwirirwa amena amaraso ye, ariko yamenye kugira ngo ari amaraso atubere impongano. So twebwe twahongerewe n'amaraso ya Yesu Kristo, nta cyaha data tubonaho.
turabera n'abaziranenge. Haleluya. Kubera iki? Kuko twitwaye neza? Oya. Kuko twakurikije amategeko? Oya. Ahubwo kuko hari amaraso yamenwe nk'uko amategeko yabisabaga, kugira ngo aya maraso atubere impongerero. Dufite umutambyi mukuru witwa Kristo Yesu, yaciye ahera cyane rimwe gusa, kandi uko gucungurwa yatuboneye ntabwo ari kwa kundi mu idini batubwira yuko ushobora gucungurwa nyuma agakiza wabonye kakavaho. Oya, ngo yatuboneye gucungurwa rimwe, atuboneye gucungurwa kwiteka. Haleluya. Umva ku 12 ngo kandi ntinjizwa ahera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa n'ay'ibimasa, ahubwo yahinjijwe rimwe gusa n'amaraso ye amaze kutubonera gucungurwa kwiteka. Iyo ni Bibiliya. Umva ku 13, Abaheburayo 9 ngo none ubwo amaraso y'ihene n'ay'amapfizi n'ivu ry'inka yiriza iyo biminjirijwe ku bahumanye ko byeza umubiri ugahumanuka, nkanswe amaraso ya Yesu Kristo witambiye Imana atagira inenge kubw'umwuka w'iteka, ntazarushaho guhumanura imitima yanyu akayezaho imirimo ipfuye, kugira ngo mubone uko mukorera Imana ihoraho. Uzi ko kugira ngo tubone uko dukorera Imana ihoraho hasabwe impongano y'amaraso kugira ngo twezeho imirimo ipfuye. No, amaraso ya Yesu Kristo bene data, aya maraso yamennye niyo yaduhereza ibyiringiro, niyo yatwijijeho gukiranirwa kose. None umva ku 15 ngo kubw'ibyo nicyo gituma aba umuhuza w'isezerano rishya. Haleluya. Isezerano rishya ni isezerano rishya duhagazemo, ngo kugira ngo abahamagawe bahabwe ibiragwa bidashira byasezeranijwe ubwo habayeho uwapfiriye gucungura abacumuye bagitegekwa n'isezerano rya mbere. Iryo sezerano ryo kuraga ribonetse, hakwiriye kuboneka ibihamya ko uwarisezeranije yapfuye. Isezerano ryo kuraga risozwa n'urupfu rwa nyiraryo rwonyine, kuko ritagira icyo rimara rwose uwarisezeranije akiriho. Nicyo gituma n'isezerano rya mbere ritakomejwe hatariho amaraso. Isi amaraso niyo yakomeje isezerano rya mbere. Mose, reka tukomeze dusome ngo Mose amaze kubwira abantu bose amategeko yose nk'uko yategetswe yose, yenda amaraso y'ibimasa n'ay'ihene n'amazi n'ubwoya bw'intama bwazigishijwe inzigo itukura, yenda n'urubingo, nuko abiminjagira ku gitabo cy'amategeko no ku bantu bose. Arababwira ati, aya niyo maraso y'isezerano Imana yabategekeye. Nuko ihema n'ibintu byose barikoreshaga nabyo abiminjagira amaraso, kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose, dushoboye kuri 22, ibintu hafi ya byose bigizwe n'amaraso, kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha. So iki gice kitwereka uburyo ubutambyi bwo mu isezerano rya kera bwasuraga ubutambyi bwa Kristo ubwo azaza akamena amaraso ye rimwe gusa, akabonera abizera cyangwa se akatubonera gucungurwa by'iteka, kuko amaraso y'ihene n'ay'imfizi ntabwo byari bihagije kudukuraho ibyaha. Sibyo? Umva ku 23 kunavuga ngo nuko rero byari bikwiriye ko ibishushanyo by'ibyo mu ijuru byezwa muri bene ubwo buryo, naho ibyo mu ijuru bwabyo bikezwa n'ibitambo biruta ibyo, kuko Kristo atinjiye ahera hari mwe n'intoki hasuraga hahandi h'ukuri, ahubwo yinjiye mu ijuru ubwaho kugira ngo none ahagarare imbere y'Imana ku bwacu. Haleluya. Uyu munsi Kristo ni umutambyi mukuru, ahagaze imbere y'Imana ku bwacu, ngo kandi ntiyinjiyemo kwitamba kenshi nk'uko umutambyi mukuru yinjira ahera cyane uko umwaka utashye afite amaraso ataraye, kuko iyo biba bityo aba yarakwiriye kubabazwa kenshi uhereye ku kuremwa kw'isi. Ahubwo none abonetse rimwe gusa ku mperuka y'ibihe, kugira ngo akuzeho ibyaha kwitamba. Bene data, hari abantu batarumva ko Kristo ubwo yitambaga ku musaraba yakuyeho ibyaha. Niba utaragira ahantu wumva ibyo bintu, ntabwo uri umukristo rwose. Ukeneye kwigishwa Kristo ukamwakira. Kristo yitambye rimwe gusa kugira ngo mu gitambo cye amaraso ye akureho ibyaha. Umva ukuntu Yohana yamuvuze. Turaza kuhasoma, ndaza kuhabasomera ngo dore ngiyi intama y'Imana ikuraho ibyaha by'abari mu isi. Sinzi impamvu umuntu yita umukristo ngo narangiza ye kwemera ko Kristo ari intama y'Imana ikuraho icyaha cy'abari mu isi. You see? Uku ni ukuri kwa Bibiliya. Niyo mpamvu nashatse ko dusoma iki gice cyose.
umva ku murongo wa 27 igice cya kamanza nsoma uyu murongo wa 26 ngo kuko iyo biba bityo aba yarakwiriye kubabazwa kenshi uhereye ku kuremwa kw'isi, ahubwo none abonetse rimwe gusa ku mpera y'ibihe kugira ngo akuzeho ibyaha kwitamba. Ngo kandi nk'uko abantu bagenewe gupfa rimwe hanyuma yaho hakaza urubanza, niko na Kristo amaze gutambwa rimwe ngo yishyireho ibyaha bya benshi, azaboneka ubwa kabiri atazanywe no kwitambira ibyaha, abonekere abamutegereza kubazanira agakiza. Haleluya. So ngiyo impamvu y'amaraso. Bene data, isezerano rya kera ryari igicucu cy'isezerano rishya rizaza, ubwo Kristo azitamba igitambo, kiriya gitambo kikatwezaho gukiranirwa kose rimwe byiteka. Umva mu gice cya 10 umurongo wa 1 ukuntu avuga ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza, akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo, ntabwo yabasha gutunganya rwose abegera igicaniro abatunganishije ibitambo bahora batamba uko umwaka utashye. Abatubaza impamvu tutigisha amategeko, dore ngiyi: amategeko ni igicucu cy'ibyiza byajyaga kuza. Ndabararikira kwiga igitabo cy'Abagalatiya. Paulo adusobanurira neza impamvu amategeko yatanzwe. Amategeko yatubereye umushorera tugeza kuri Kristo. Ariko none ubwo tugeza kuri Kristo, wa undi ntabwo agikeneye. You see? None umwanditsi w'Abaheburayo aratubwira ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza, abo ni Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 1, ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza, akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo, ntabwo yabasha gutunganywa rwose abegera igicaniro abatunganishije ibitambo bahora batamba iteka. Ngiyo abibasha ntibaba bararoreye kubitamba, ngo kuko abasenga baba barejejwe rwose ntibabe bakimenyaho ibyaha, ngo ahubwo bahora bibutswa ibyaha byabo n'ibyo bitambo uko umwaka utashye. Ngerega ntibishoboka ko amaraso y'amapfizi n'ay'ihene akuraho ibyaha. Nicyo cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati ibitambo n'amaturo ntibabishatse, ahubwo yanyiteguriye umubiri. Ntibishimiye ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha, meraho ndavuga nti dore ndaje Mana mu muzingo w'ibitabo, niko byanditswe. Amaze kuvuga ngo ibitambo n'amaturo n'ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha ntibabishatse kandi ntibabishimye, ari byo bitambwa nk'uko amategeko yategetse, ahera karavuga ati dore nzanwe no gukora ibyo ushaka, akuraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. You see? Abantu bavuga ngo isezerano rya kera ngo urabona, donc bagafata twebwe twigisha ubutumwa bwiza nk'abarwanya isezerano rya kera. Isezerano rya kera ntabwo turirwanya, ahubwo icyo tubabwira nuko isezerano rya kera ari igicucu cy'ibyiza byajyaga kuza, ariko umubiri wabyo ufitwe na Kristo. Kristo muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 12 yavuze sinazanwe no gukuraho ibyahanuwe n'amategeko, ahubwo naje kubisohoza. Icyo tubabwira, ntabwo tubabwira yuko byavuyeho, ahubwo tubabwira yuko byasohojwe, byasoreye muri Kristo Yesu. Batambaga ibitambo uko umwaka utashye, Kristo araza atanga igitambo kimwe cy'iteka, ahaza kwifuza kw'Imana kose. Haleluya. Atubona gucungurwa by'iteka. Ngewe nawe niba uri umukristo n'warize Kristo nk'umwami n'umukiza, uhagaze wejejwe rwose. Nta tegeko rihari ryaba iry'Imana ryaba iryahe mu buryo bw'ubumana urejejwe. So Kristo yasohoje icyo amategeko yasabaga, ariko yabisohoreje bande? Batwebwe, kuko Kristo we ntiyigeze amenya icyaha. Ngo utarigeze kumenya icyaha yabaye icyaha ku bwacu. Kristo nta cyaha yamenye uretse no kugikora. Ngewe nawe dushobora kudakora ibibi, ariko turabizi Kristo we ntabyo yarazi, ariko yahindutse icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. So yasohoje ibyo gukiranuka byose amategeko yasabaga, abisohoreza bande? Twebwe. None mwebwe murashaka ko dusubiza abantu mu bya mbere bikeneye umumaro, ariko umva ukuntu ijambo ry'Imana ritubwiye ngo ku murongo wa 9 ngahera karavuga ati dore nzanwe no gukora ibyo ushaka, akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Ibya kabiri akomeza, ibya mbere akuraho nibiye nibi by'amategeko by'ibitambo n'ibiki byose. Ibya kabiri akomeza niki? Ni igitambo cye yatanze rimwe kugira ngo yewe nawe. Umva ku murongo wa 10 turi mu Baheburayo igice cya 10, nguko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubiheshejwe n'uko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka. Haleluya. Umva Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 10, uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubiheshejwe n'uko umubiri wa Yesu Kristo watambwe rimwe gusa, rimwe risa
ngo bibe bihagije by'iteka. Haleluya. So icyo mbabwira ni iki bene data, nuko Kristo yabaye umuhuza w'isezerano rishya, isezerano rivuga ibyiza, isezerano aho njyewe nawe kubera igitambo cya Yesu Kristo twababariwe by'iteka. Urwanya ibyo arwanya ijambo ry'Imana, kuko nicyo Bibiliya itubwiye, kandi ntabwo yabona ibyanditswe bishyigikira filozofiya. Niyo mpamvu kenshi abarwanya ubutumwa bwiza ntuzamubona abumbura Bibiliya ngo akwereke aho yasomye ibyo bintu ari kuvuga. Tujura azakubwira filozofiya. Ariko Pawulo yandikiye Abakorinto ababwira ngo ubwo twazaga iwanyu ntabwo twaje tuvuga ubwenge bw'abantu turi intyoza mu magambo, ahubwo twaje tuvugisha imbaraga z'Umwuka, kugira ngo kwizera kwanyu kudashingira ku magambo n'ubwenge by'abantu. Bene data, ibyanditswe byera nibyo bibereyeho kutwigisha. Iby'ijambo ry'Imana birimbwira ni ukuri. Ijambo ry'Imana dusomye ritweretse ko amaraso ya Kristo yatambwe rimwe gusa, yayamennye rimwe gusa, kugira ngo atwezeho gukiranirwa kose. Kuko mu mategeko, hakurikijwe amategeko, ibintu byose byezwa n'iki? N'amaraso. Kandi atubwiye ko iki gitambo cyatambwe rimwe gusa n'umutambyi mukuru witwa Kristo, kugira ngo atubonere gucungurwa by'iteka. Reka usomye Yohana igice cya 1:29, Yohana we yatangiye aduhishurira ko Kristo ari intama, ari umwana w'intama w'Imana. Umva ngo ibi nibyo Yohana yahamije, ubwo ni igice cya 20 igice cya 29 na nsomye atariho, ngo bukeye bwaho abona Yesu aza ahari, aravuga ati, nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uyu niwe navuze nti, nyuma yanjye hazaza umugabo unduta ubukuru, kuko yahozeho ntarabaho. Uyu ni Kristo Yesu. Bene data, ku by'umubiri tuzi ko Yohana yavutse mbere ya Kristo, ku by'umubiri. Ariko no Yohana aravuga ati, dore uyu ni intama y'Imana ikuraho ibyaha by'abari mu isi, ngo kandi yahozeho ntarabaho. Ni byaha n'umuhanuzi umwanditsi w'Abaheburayo yatubwiye ngo Kristo avuga ngo ibitambo n'amaturo ntiwabyishimiye, ngo ahubwo wanteguriye umubiri. So Kristo yahozeho, ariko Imana imutegurira umubiri. So Kristo yambaye umubiri, ariko yahozeho. Noneho uyu yahoreyeho iki? Uhereye isi itararemwa, uyu yashiriweho kugira ngo muri we tuzahinduke duse nayo, donc duhinduke abana b'Imana biciye muri we. So uyu niwe ntama y'Imana ikuraho ibyaha by'abari mu isi. Bene data, mvanze mubwire impamvu Imana inyishimiye, impamvu Imana imbona ikanezerwa, impamvu njye na data turi amahoro, nuko ndi muri Kristo Yesu, nuko uyu mugabo yitambye rimwe gusa, amaraso ye akaba ahagije. So nambaye gukiranuka kutari ukwanjye. Haleluya. Dawidi, abantu bakunda kuvuga ngo Dawidi impamvu Imana yamwise inkoramutima yayo nuko yakoraga ibyaha nyuma agasaba imbabazi. Ibyo bintu babisoma nta hantu byanditse muri Bibiliya. Umuhanuzi Yonatani ajya kureba Dawidi ubwo yasambanyaga umugabo Amini Batisheba, akica umugabo we. Ntabwo tubona Dawidi avuga ngo Mana umbabarire kuko nasambanyije umugore. Muze gusoma Zaburi ngira ngo ni 55, ubwo araturika karavuga ati, mu byaha ni mu mama yambyari. Doko ruvuga ngo ndi umunyabyaha uhereye mu buto bwanjye, mu byaha ni mu mama yambyariye. So ni icyaha kiri kubyara, kiri kwera imbuto. Ariko Dawidi yari yarahishuriwe ko Pawulo aramukotinga avuga ngo Dawidi niwe yavuze ngo hahirwa umuntu Uwiteka atazabaraho ibicumuro bye. So Dawidi yari abizi ko hari igihe kizagera Imana ikababarira abantu bitavuye ku byo bakoze, ahubwo kuko yiboneye incungu. Iyo ncungu ni Kristo Yesu. Iyo dusomye Abaheburayo igice cya 11, umwanditsi waho igice cya 11 gikurikiye ibya cyakindi twasomye, umwanditsi waho twereka abakera ngo icyatumye bahamya nuko bari bafite kwizera. Kuri kwizera avuga nuko bizeye Kristo Yesu, ngo babireberaga kure, ariko Imana ntiyashima ko babihabwa tutaraza. So bizeraga Kristo Yesu, niyo mpamvu Dawidi yabaye intwari yo kwizera. Ntabwo ari uko yacumuraga akihana akagira ibiki, oya, ahubwo nuko yari afite kwizera. So iyo twizeye Kristo Yesu biduhanizwa no gukiranuka.
Uyu mugabo utarigeze kumenya icyaha yahindutse icyaha ku bwanjye, muri we mpinduka gukiranuka kw'Imana. Bene data, ubu nibwo butumwa bwiza. Kristo icyo yatumye intumwa nuko zigenda ngo muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, Yudaya no mu mahanga yose. So duhamya Kristo Yesu, tuvuga ubutumwa bwiza buvuga Kristo Yesu wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, agapfa agahambwa akazuka ku munsi wa gatatu. Uwo mugabo niwe butumwa bwiza, ibindi byose ntabwo ari ubutumwa bwiza. Kandi ubu butumwa bwiza rero dore igitangaje nuko ariyo mbaraga ihesha uwizera wese gukizwa. Ni ukuvuga ngo niba utarahura n'ubutumwa bwiza, niba ibi bintu tuvuga utarahura nabyo, ni ukuri ntabwo urakira Kristo Yesu, wakiriye idini ariko nta Kristo ugira. So ukwiriye kwiga ubutumwa bwiza, ukwiriye gushaka bigisha ubutumwa bwiza, bakakwigisha Kristo wabambwe, bakakwereka ko bene data nta na rimwe Imana yigeze yishimira ibitambo bya muntu. Nta muntu n'umwe Imana yigeze yishimira hanze ya Kristo, ahubwo muri Kristo Yesu nibwo duhinduka gukiranuka kw'Imana. Haleluya. Kristo yabwiye abantu avuga ati nimutagira gukiranuka kuruta uko abafarisayo ntimuzinjira ubwami bw'Imana. Nuvuga ngo hari ugukiranuka kwahishuwe, guheshwa no kwizera kugakomezwa nako. Uko ni ugukiranuka kw'Imana, niko Imana ishaka ko tugira. Nta cyaha kizinjira mu ijuru. So naho wagerageza gute, icyo kimwe uvuga ko cyakunaniye cyangwa iyo mitekerereze yawe ipfuye n'ibiki byo, ntabwo bizinjira mu ijuru. So niba nta cyaha kizinjira mu ijuru, bya bintu byo vuga ngo nzakora neza, ngo ibyiza n'ibiruta ibibi nzajya mu ijuru, ibibi n'ibiruta ibyiza nzajya hasi. Oya, mu ijuru nta cyaha kizakandagiramo bene data. So ibyiringiro byacu biri hehe? Biri muri Kristo Yesu. Nuko Imana yamutambye rimwe by'iteka kugira ngo atubone gukiranuka. Byandi byo vuga ngo maybe nimpfa ndangije kwihana ibyaha nibwo nzajya mu ijuru. Ubwo ni uburiganya bwa Satani, nta hantu byanditse muri Bibiliya. Kristo yitambye rimwe gusa ngo bibe bihagije by'iteka. Haleluya. Niwe ntama y'Imana ikuraho ibyaha by'abari mu isi. Yabikujeho kwitamba umubiri we, atumenera amaraso y'isezerano rishya, nk'uko tubona muri Matayo igice cya 26. Reka masomere nsoza Matayo 26. Matayo 26, reka masomere nsoza, nizere ko ijambo ry'uyu munsi ni ukuri. Matayo 26:28 aravuga ngo reka dore ku murongo wa 26 kugira ngo humvikane ngo bakirya Yesu yenda umutsima, arawushimira, arawumanyagura, awuha abigishwa be, arababwira ati nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. Uwo ni umubiri. Ngo yenda igikombe aragishimira, arakibaha, arababwira ati munywere kuri iki mwese, kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya. Haleluya. Kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Bene data, nivuga ko kubabarirwa ibyaha, iyo twigishije kubabarirwa ibyaha ukaturwanya, ruvuga ngo urimo urarwanya Imana, urimo urarwanya Kristo. Urumva ngo kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa, iyo ni Bibiliya ivuga. Yenda igikombe aragishimira, arakibaha, arababwira ati, iyo ni Bibiliya, munywere kuri iki mwese, kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bigende bite, ngo babarirwe ibyaha. Ese amaraso ya Yesu Kristo yaravuye? Yes. Ese twizeye Kristo Yesu? Yes. Twababariwe ibyaha? Definitely. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Haleluya. Ariko ndababwira yuko ibindi mumaza kubisoma. So icyo nshaka kubabwira ni iki: amaraso ya Yesu Kristo yavuye kugira ngo abe impongano y'ibyaha bya benshi. Haleluya. Nta kindi kiduhesha gukiranuka keretse amaraso ya Yesu Kristo. Nk'uko umwisirayeli muri Egiputa wasize amaraso ku rugi rwe, marayika murimbuzi atamurimbuye, niko uwizereye muri aya maraso ya Yesu Kristo azwiho abarwaho gukiranuka. Nk'uko abisirayeli batambaga biriya bitambo ngarukamwaka bakizera imbabazi, kuko ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye, ariko ijambo ry'Imana ryari ryarahishuye mu Balewi 17:11 ko Imana bahaye amaraso nk'impongano, niko Kristo yitambye rimwe kugira ngo atubone gucungurwa by'iteka. So uyu munsi ngewe nawe bene data, ijambo ry'Imana ritubwira ko turi ishyanga ryera, sibyo? Turi ishyanga ryera kubera iki? Ntabwo ari kubw'imirimo yacu, ahubwo ni kubw'amaraso Kristo yamennye. Amaraso ya Yesu Kristo ntabwo abereyeho kweza ibyo turya. Amaraso ya Yesu Kristo ntabwo abereyeho kurinda imiryango yacu. Ntabwo abereyeho
kudukiza indwara, no, abereyeho impongano y'ibya. Amaraso ni impongano. Haleluya. So Kristo Yesu yamennye amaraso ye kugira ngo atwezeho gukiranirwa kose. Niyo mpamvu njyewe nawe twandikiye ubugingo buhoraho, niyo mpamvu tuzinjira muri rya juru nababwiye ko nta cyaha kizinjiramo. Kubera iki? Kuko hari impongano, no, irrespective y'ibyo twakoze byose, y'ibyo tuzakora byose, impongano yatanzwe rimwe by'iteka, atubonera gucungurwa by'iteka. Yavuze ngo umuntu ni incungu, ni ukuvuga ngo yafashe umwanya wawe. Haleluya. Wowe utarizera amaraso ya Yesu Kristo, utarakira imbabazi, uhora urwana n'umutima, nuko ukihagazeho. Donc uracyariho ku bwawe, ariko umukristo wundi yapfuye kubwe. Donc yarapfuye. Paulo navuze ngo nabambariwe na Kristo ariko ndiho, nyamara si jye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njye. So wowe ukiyumva gukiranirwa, wowe utarizera izi mbabazi, nuko ukihagazeho, uracyariho ku bwawe. Ntabwo urasobanukirwa ko hari uwapfuye, hari uwakubereye incungu. Uyu mugabo agomba kubera incungu muri area yose y'ubuzima bwawe. Si jye uriho, ni Kristo uriho muri njye. Ngibyo nkora, haba mu mubiri, bikoreshwa no kugira ute? No kwizera uwo wankunze akanyitangira. So bene data, reka twigishe ubutumwa bwiza, tubwire abantu ko ibi ntari amahoro n'Imana. Kubera iki? Abizera Kristo Yesu, tubabwire yuko uwizera uyu mugabo atazarimbuka. Haleluya. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Ubwo nibwo butumwa bwiza, nicyo Kristo yadutumye. Yewe ngo bisa naho tubingingira, Kristo abingingira muri twe ngo mwiyunge n'Imana, ngo kuko utarigeze kumenya icyaha yahindutse icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. So bene data, hari gukiranuka kw'Imana kwahishuwe, guheshwa no kwizera Kristo Yesu. Sibyo? Irrespective, ushobora kuba ufite umuhate mwinshi cyane, ufite ishyaka ryo gukunda Imana no gukorera Imana no gutinya icyaha n'igisa nabyo, ariko ibyo ntabwo bikwegeza hafi y'Imana. Ibyo rwose ntabwo bibasha kuguhuza nayo. Ikibasha kuguhuza nayo ni kimwe gusa, ni ukwizera Kristo Yesu, ukamenya yuko uyu mugabo yatambiwe ibyaha byawe, yameneye amaraso gukiranirwa kwawe, igihano kiguhesha amahoro cyari kuri we. Niko Yesaya biduhanurira muri Yesaya 53, bya byahanuwe byavugaga Kristo Yesu, ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Isi uyu niwe wabaye igitambo, niwe wabaye incungu yacu. So iryo ni ryo sezerano rishya, nibwo butumwa twigisha, tubwira abantu ngo biyunge n'Imana muri Kristo Yesu, bakire Kristo nk'umwami n'umukiza, bemere imbabazi z'Imana. Ijambo ry'Imana tuvuga ko uwababariwe byinshi akunda kenshi. Please, tuve ku bufarisayo, tureke idini, ahubwo tubwire abantu Kristo wabambwe. Kandi wowe utarizera Kristo nk'umwami n'umukiza, ndakurarikira kugira ngo wiyunge n'Imana, wizere uyu mugabo, wige ibye, watuze akanwa kawe, wizeze umutima, uzakizwa. Mwakoze cyane kubana nanjye. Ni Kristo twamamaza, in Reliable to You Ministries. Umugisha w'Imana ube kuri mwe.